Se commande twabahaye za brochette zirihe Hano ari cyamucoma cyotse inyama kizirira gusa yarakize zindi hari habonetse imwe Na kibazo yizana eshanu Sheri nari biyirye ngiye ubwo ndakuraho sibyo Na kibazo Sheri mwizana na komisho Ubwo rero nyizana Na kibazo yizana Ariko urancunishaho akasakumirora kujye utangure brochette na byose wanyemereye barakubyenga ngo nkurere se
kandi uriho musha wakunda gutya mukagira ngo nasinze wapi nango nasinze nge ndi ni Kristo ndasenga n'imbeba zikavana mu munyawo wa Bibiliya maze nge mwazi imana ibitabo aye mite ni bami nge na nkunja sinde ubundi se kutubari badufunguye ari iko byibuze burarirwa yazagize gutya ikadukubita promosiyo zigiye na hereye nkwera byeri nta byeri ubunda Aye mite ni bami Ni mushaka musinzi simba ni igure Ahe washaka nana kwisinzira nubundi se ko nibuka ona kunyizoga ariko si cyano ubundi muri yaranditse ngo ngake kubginde yakunani ubundi Yesu si yahinduye amazi divaye mu bukwe bw'ikana Sinakureka byiriwe ndamutse nkuretse icyaka cyazanye cyangiyo nkunweyesha ungera ku nzoka ngashisha numva we ubuzima bugakomeza byeri kala agafoni ndashye nkatsingire n'ukuntu nabuza yabyeri birakira kijoma ngo kiranye bafone nta muntu uje nyibanga ameze n'umujura ntago yake bahano yaririye mani ngazameze hanyo n'umunda azayiza na mana azayiza yewe kamutotumbu sana sana ngine mbusu una mtoto ni kama malaika nangaza kama diama sita mwanko Koga hagarara ngiye rwose urumva ngufitiye impano ngufitiye impano gutuma gereka nkwere sibyo uri umukobwa mwiza birimo biragaragara ngereka mito ngufita telefone ituma no rukundo dore ni nziza urumva ni cyasha ni vaje ni cyake sibyo akiye nge ndayiguhaye duhite twikundanye telefone ndabona ari nziza seresi ko kuro y'imaye ikwihereye burundu malote sana cyo ndaruguhaye bwo my phone No, zana ngushyiremo nimero. Izi nizo nimero zanjye. 038 nugura simukadi uzamvugije, sibyo? Yego. Sawa turi kumwe. Yego ni baba, yego mwana, yego cyana. Mabuno ni nka isugi kabisa. Kunwa mama ni fese nkahamagara umuntu komba nanjye ama intranshiranye. Cyane cyose. Ni sifone komba nari yanjye jama. Ngango iki? Telefone ndabona nari yanjye wayikuye hesko. Oya, neza. Telefone yawe na sheri wanjye rwose. Ndumiwe sheri wawe se wuhe mani ko ngiye barayinyije. Umva nayo hawe na sheri wanjye. Na kunwa mpamagara sakaza akamere tukaganira aho byumvikana. Mani ni yanjye ibyo byo kuvanga ushiri wawe yarayiguha. Uyu mani ibyo kuvanga ushiri wawe yarayiguha ngiye ntabwo ibyo bindeba mani. Ntabwo gutuka. Hadabe musige. Ngiye kera cyangwa cyambo cyangwa ibyo ndagifata. Reka ngiye nakugashe. Ntabwo ndiye nifasha. Tuza. Oya, ngame tuza. Tuza. Nda kwicengera ngo naragutere ngo mekanza kunyuza uri kunyuza mwe amaranye banangiza nka ba reka ubwo nigende musigara mugana n'abashiri banyu ubwo tuzo nyine bago nkubwire tera papo oya nayo ngo aye mane umva ba dore reba ni iyi kamera ni njye yimeneye mane ntakiruza nyine tuvuga n'utese tuza ariko mama ko muri kundirego cyane iri zuba urana kare byinshi mbwira niba telefone ari yanjye cyangwa uzanira uwo mwene wawe oya nyine uko ibintu bimeze nuko mwe muri kurambirwa tugiye no kwagira oya ntabwo ibyo bishoboka oya tugiye no kwagira nyine wowe ndiza mbanze mwereke kwa nyine nzira muvugishe muhamagaye nge ndabona nyiguhaye nawe tongera kuyibona kandi mwaranye byo oya nta kibazo nize nkwereke nyine wowe wahe ko ntukaneze nashije gira vava mane byo kormereze nigendere ngende kwinuna se akusubune simbona ufite telefone ingi uri kuvuga ngo yego nakomaze kugura sura bona karamanyitse gutyo urabona n'useke yaba urabona ndi guseka mana ako ya binti kanu hari uri sheriwe turagende waba turi mitungo ye ndumva waba utayoberwa ubwo twihute turagende oya turagende mana nda branch branch oya nabo Thank you.
fresh. Meza fresh. Eh, meza fresh kabisa. Kwari dunashaka dukina se urabona biri bukunde cyangwa. Ah, zaraze byase. Ndiruzi rarya rwose. Ah, hey. Ni nagari n'ibintu birenze ducapisha fatu n'abantu bamaniga tuve no munzira. Urumva ngiye imoto ndi kwigusha kandi ndashaka mu make. Eh, mbese kandi urashaka gukarya. Ni ndashaka gukarya. Eh, aka ngaka. Eh. Mfite make cyane. Ndashaka kugira ngo nongere handi nguri ndi moto cyashaka ngaka nagahaze nkagurisha ariko ni make ndashaka 5000 gusa 5000 5 byonye 5 eh eh none se ko nari mfite nk'igihumbi na 750 wayeme oya reka na wapi uzuza basi 2000 2000 byose sha nutabyuzuza nyinura kuraho ndahita nyishaka ari covid ibihumbi 2000 uko birimo umuntu uzuze tureke namagambo imotive mu nzira yafite ibihumbi 2000 eh ibihumbi 2000 eh nta ndebesha eh bani ubu yafite mfite nako nacyo tungiye ijana oya ntabyijana ni bibiri ni bibiri 2000 eh ha yifitemo ko ndeba nta 2000 birimo niba tuze wikomereza cunde ntabi oya basi na yakoreza no kuri telefone kuri telefone eh kuri telefone zana nguye nimero yange nimero ufite telefone se oya kandi umva ibibazo ufite wa muhungu gusubwo na nyine nyine wowe mfite agasimu kadi ari no kuno twayakoraho buriye nka yakoherereza 2000 n'ubundi urabizi kare meshi rwose kandi urabona iyi moto urabona iranashaje vide telefone za dushyiremo simu kadi eh zana hano simu kadi eh simu kadi urafite simu kadi ndayifite eh simu zana hoye reka zana hoye reka zana hoye reka n'ubundi iyi yari nashaje eh ariko no kuvanga n'ubundi 2000 naga telefone ndakifundikira ntayo ya oya kamanza ndebashaka karimo neza ga telefone kandi se telefone ni yakiga nasiyo ni yanje shyira muzira ngo nimero yanje kandi ukureho nayo gukata urabize ko bari bunkati akira ubwo ngiye cyo nshaka ndashaka bibiri yuzuye nta 2000 eh nasavuye ngo sinakuremeye mbinyujije kuri MTN sha ko kuremera Ndena message yibone ibihumbi 2000 utagira ngo ndimo ndakubeshya. Okay. Ibihumbi 2000 subiza n'agasimu kade kanje. Meka. Ndagasimu kade. Iyi moto se yabi akase? Iyi moto iraka simwe ni konaje se. Ako subwo nubwo yabitaka urabona PS de rechange wabura mu bibi. Kagenda kambanza. Sa turi kumwe ubwo nyine urakoze. Eh. Sa na ntari bisha ntari bikado. Eh. Hey. Aye mite mi ba mi. Gukira ntako bisa. Ubu ku 2000 ndigaritse rwose nanjye ubu ngubu. Ariko sha kuva ryaru nkinishiriza moto sha. What? Gira rwose nk'uyu mugabo rwose. Gira rwose sa. Gira sha, gira vo igirayo. Gira kuri moto. Uzi kuri moto ihenda ariko ubundi wowe. Igirayo. Uza amafaranga igura. Iyi note y'ibihumbi 2000 yose wowe wanyuze ukaza yivugisha nga nk'umuntu kuri moto. Ariko sha uziko kureba no matuzu ukagira ngo namahuno mwana. Kamaze nayi parike neza. Ariko ubundi wa kosha moto yange ubundi uri kwibaza eh nasubundi moto ubwa kare yawo ubundi uyikuye se ni yawe iyi moto nyishino te 2000 wa mugabo ije nabikubwa sinzi ni mutabyumva iyi note nyishino te 2000 sinzi impamvu ni butabyumva ako mwana siko wabyibagiwe ubwo wari wabona umuntu nakubise nasohoye ko gatozo ka kugera ngo ubundi ngiye nagatinya ubundi wowe wagize ngo namabona cyane kugera yo mwereke nasubundi kuto mfite mbikwereka se akunda wa mugabo ubundi shaka tuvugana umuntu wa mugabo ubundi ora kubonye cye moto shaka do Nyese tu adanje ndakwemeje kibiri cyangi cyenyera ubundi moto bibiri wayibonye naravuze nabyerisha Ko sha urubize kuba tubiza nanjye sha cyankumeye n'umutwe sha